uzamenye ko izi ntambara nizidahitana uwo waziteje zikabura aho zimuhera n'aho zimuturuka, zizahindukira zataka urubyaro wibyariye. Niyo mpamvu rero umuhanga aravuze ngo nyamutegera kazaza ejo, gira neza wigendere kuko ineza yawe uzayisanga imbere. Mwagerageje guhina ibiganza by'abantu ngo hatagira umenya. Yesu ni uzana abantu ku muntu, ni nawe ufata umwanzuro wo kubatwara. Uyu munsi naho nabura numpa n'igiceri cy'atanu, ndashimira umuntu wese ufite icyo yakoze ku buzima bwanjye mu gihe cye. Ntabwo rero ariko bihora, ntabwo abantu bera amafaranga yo guhora baduha, ahubwo natwe dukwiriye kwiga kwigira kuko abo bantu tutazabahorana. Uyu munsi uri hiti, uransebya bakabati sawa komerezaho, ariko umunsi Uwiteka yakwituye ibyo ukorera mwene so uzabiheke wenyine n'abagukomokaho, cyane ko iherezo rya byose ari urupfu. Nshuti yanjye, abantu muri gusebya abandi mubarimo amadeni. Nusebya umuntu ujye umenya ngo umuntu uri gusebya umugiyemo ideni. Nutuka umuntu menya ngo iryo ni ideni, igihe cyo kubyishyura nikigera abazaguhagurukira ntuzigera umenya aho bavuye. Bitinde bishire kera bizasohora. Apfa kuba ariyo yabikoze, yabivuze, yabitekereje, yabigambiriye. Aha ndashaka kuvuga iki? Imana yari izi igihe igikomere cyabariye ababyeyi kizarangirira. Imana yari izi abazavuga uko bangana. Uyu mwana baravuze baravuga, nyina baramuvuga, ise baramuvuga, kugera ku rwego n'abanyedini b'abafarisayo bamuhagurukira. Nta birayi, nta firiti, nta gitoki gihari. Ubundi nubona umuntu agusuye kuko uvuye ku rwego rwo kunywa mu karu ukaba ugeze kuri nido, ukabona nibwo abashitsi barimwo baza, uzitonde cyane. Ntuzakora ikosa rero ryo kwibagirwa umwe mwabanye ku rwego rwa mukaru, ku mpirike z'ibijumba n'amateke, kuri dodo zonyine. Inshuti n'iriya mwabanye ugeze ku rwego rwo kunywa mu karu, ugeze muri feruje byatse umutuku, ikagufata akaboko, igeze hahandi gukomeza imbere bikanga, gusubira inyuma bikakunanira, ariko ikanga ikanambana nawe. Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Imana ibakize abafite ababo bari mu nzu y'imbohe, Imana ibakuremo. Abaryamye musinzire neza, ababyutse namwe muhahe muronke, kandi igitondo cyiza cy'umugisha kuri mwese. Ushobora kuba utubonye ari ubwa mbere. Nitwa Nibishaka Theogene, umukozi w'Imana. Hanyuma turabakunda mwese, neza y'Imana ibe kuri mwe. Rero nk'uko mwagiye mutugira inama mudusaba kubagezaho ijambo ry'Imana, turagira ngo tubamenyeshe ko ubusabe bwanyu bwumviswe, kandi ni ukuri abantu muduhamagara mukatubura ntabwo ari ubwirasi cyangwa ubwibone, ni umwanya uba wabaye mutoya kuko dukurikiranwa n'abantu benshi. Rero biragoye ko abantu bose wabaha serivisi nk'uko bayishaka ngo ibagereho, ariko twababwiye ko buri wa gatatu tuba dufite amateraniro, ariko uburyo duteranamo
ni uburyo buba butisanzuye ku buryo dushobora gutumira ngo abari aha n'aha n'aha nimuze. Ni gurupe y'abantu bakeya. Hanyuma ku wa gatandatu ni ibyifuzo, ariko kandi mujye mwihangana, kandi ni ukuri turabizi neza ko impano yo kwihangana nubwo igora ariko ni ihame kwihangana. Reka rero dushire abantu b'Imana imbere y'Imana, hanyuma twumve ijambo ry'Imana dusenge. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye, mu izina ryawe mbere ya byose ubanze kutweza kandi utubabarire ibicumuro byacu n'abandi bose badukurikira, abanyantege nke, abaruhijwe n'ubuzima, abiganyira kubw'impamvu zitandukanye, buri wese waje kwifuza ku mutima we. Bana nanjye rero mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Rero ndabakunda, hanyuma tugubwe neza kandi dufashwe mu izina rya Yesu. Muri iyi minsi rero ndi mu mwuka wo gutuza, kuko ndumva aribwo ndi gufashwa, kandi nabyo nta kintu bitwaye. Reka rero tuganire ku ijambo ry'Imana riri muri Yohana ibice 9. Yohana ibice 9. Yohana ibice 9. Ubwo ni ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 9. Turahera ku murongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo Yesu akiza uwavutse ari impumyi. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati, Mwigisha, ninde wakoze icyaha, ni uyu cyangwa ni ababyeyi be, ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Ku murongo wa 4, nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora. Ku murongo wa 5, nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi, ayatobeshya akondo, arakamusiga ku maso. Aramubwira ati, genda wiyuhagire mu kidendezi cy'i Sorowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira, agaruka ahumutse. Ku murongo w'8, abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza barabazanya bati, uyu si we wicaraga asabiriza? Bamwe bati ni we, abandi bati si we, icyakora asa nawe. Nawe arabasubiza ati, ni njye. Baramubaza bati, mbese wahumutse ute? Arababaza ati, wa muntu witwa Yesu yatobye akondo akansiga ku maso, arambwira ati, jya i Sorowamu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira, ndahumuka. Baramubaza bati, ari hehe? Ati, simbizi. Wari impumyi. Bamushira abafarisayo, kandi ubwo hari ku munsi w'isabato, uwo Yesu yatobeyemo akondo, akamuhumura.
nuko abafarisayo nabo barongera kumubaza uko yahumutse. Arababwira ati, yansize akondo ku maso, ndiyuhagira ndahumuka. 16. Bamwe muri ba bafarisayo baravuga bati, uwo muntu si uw'Imana, kuko atazakora ibimenyetso bingana bityo. Baramupfa. Nuko bongera kubaza uwari impumyi bati, ku bwawe umuvugaho iki ubwo yaguhumuye? Ati, ni umuhanuzi. 18. Ariko abayuda ntibemera 18. Ariko abayuda ntibemera yuko yari impumyi, arahumuka kugeza aho bamariye guhamagara ababyeyi b'uwahumutse. Barababaza bati, uyu ni umwana wanyu muvuga ko yahumutse ari impumyi, none yahumuwe n'iki? 20. Ababyeyi be barabasubiza bati, tuzi yuko uyu yari umwana wacu kandi yavutse ari impumyi, none arareba, ariko igituma areba ntitukizi, kandi n'uwamuhumuye ntitumuzi. Nimumwibarize namwe, ni umugabo mukuru, arivugira. Icyatumye ababyeyi be bavuga batyo ni uko batinyaga abayuda, kuko abayuda bari bamaze guhuza inama yuko umuntu wese uzerura Yesu ko ari Kristo azacibwa mu isinagogi. Nicyo cyatumye ababyeyi be bavuga bati, ni umugabo mukuru, nimumwibarize. Nuko rero uwari impumyi bamuhamagara ubwa kabiri, baramubwira bati, shima Imana, twebwe tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha. Nawe arabasubiza ati, niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, ni uko nari impumyi none nkaba ndeba. Baramubaza bati, yakugenjeje ate? Yaguhumuye ate? Arabasubiza ati, maze kubibabwira ntimwabyumva. Icyo mushakira kubyumva ubwa kabiri ni iki? Mbese namwe murashaka kuba abigishwa be? Baramutuka, baramubwira bati, ni wowe mwigishwa we, ariko twebweho turi abigishwa ba Mose. Tuzi yuko Imana yavuganye na Mose, ariko uwo muntu ntituzi aho yaturutse. Arabasubiza ati, iri ni ishyano ko mutazi aho yaturutse, kandi ari we wampumuye. Tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha, ariko uyubaha agakora ibyo ishaka, uwo ni we yumva. Uhereye kera kose ntihari haboneka umuntu wahumuye, uwavutse ari impumyi. Uwo muntu yaba atavuye ku Mana, ntacyo yabashije gukora.
baramusubiza bati wowe wavukiye mu byaha bisa, ni wowe utwigisha. Bamusunikira hanze. Aleluya. Bamusunikira hanze. Ku murongo wa 35, Yesu yumvise yuko bamusunikiye hanze, aramushaka. Amubonye aramubaza ati, mbese wizeye umwana w'Imana? Nawe aramusubiza ati, databuja, ninde nkakwizera? Yesu aramubwira ati, wamubonye kandi niwe muvugana. Nawe aramubwira ati, databuja, ndizeye. Aramupfukamira. Yesu aravuga ati, nazanwe mu isi no guca amateka ngo abatabona barebe n'ababona bahume. 40. Abafarisayo bamwe bati kumwe nawe Abafarisayo bamwe bari kumwe nawe bumvise ibyo bamubaza bati, mbese natwe turi impumyi? Yesu arababwira ati, iyo muba impumyi nta cyaha muba mufite, ariko none kuko muvuga yuko mureba, icyaha cyanyu gihoraho. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana rero iduhana umugisha. Ni amagambo menshi nsomye nshaka ko tuganira. Teme y'iri jambo iravuga ngo Imana ikuyobore Solowamu. Niwo mutwe w'iri jambo nahaye isomo ry'uyu munsi. Uwiteka Imana akuyobore ku kidendezi Solowamu. Ndashima Imana muri kumwe. Ushobora kuba muri mu rugo, ushobora kuba muri office, ushobora kuba muri mu kazi cyangwa muri business runaka cyangwa mu modoka cyangwa ahandi hantu cyangwa mu ndege, ariko mbabarire umbwirire uwo muri kumwe ngo hirya y'induru, hirya y'intambara hari akondo. Umwami Yesu agiye kugutobera. Imana ishimwe. Rero ntekereza neza ko uko byagenda uko ariko kose, iyo hari akondo hari ibintu bihinduka. Mama w'uyu mwana cyangwa se ise w'uyu mwana, ise abyiruka ntago yigeze amenya ko azarambagiza, hanyuma yo kurambagiza akazakundana n'umukobwa, hanyuma yo gukundana n'umukobwa bakabana, agakwa akajya mu murenge agakora reception, ibintu byose bikarangira. Ntago yigeze atekereza ko imfura yabo izavukana ubumuga bwo kutabona. Abantu mujya kugura imyenda y'umwana, rimwe na rimwe nko mu cyaro hariya ku ifishi duturuka, akantu nkunda kubona ngo ukabona nk'umuntu ati, ndashima Imana yankuye mu cyaro. Ubundi kuva mu cyaro bisobanura iki? Kuva mu cyaro ni igihe nta sambu uzaba ufite mu cyaro, ni igihe nta muryango cyangwa umuvandimwe uzaba warasize mu cyaro. Uwo niwe muntu wavuye mu cyaro. Ariko niba uzi ko mama wawe akiri mu cyaro, papa wawe ari haba, bakuru bawe cyangwa barumuna bawe cyangwa se abandi bantu runaka, ntabwo urava mu cyaro. Wimutse mu cyaro uzi Kigali, ariko
ubuzima bwawe buri mu cyaro, kuko ufiteyo famiye. Noneho rero tugaruke hano mu cyanditswe. Uyu mugabo atera inda ntabwo yigeze amenya ko ateye inda y'umuntu uzavukana ubumuga bwo kutabona. Uyu mugore asama inda ntabwo yigeze amenya ko asamye inda y'umwana uzavukana ubumuga bwo kutabona. Aha turi kubyumva kimwe. Habayeho iki? Ntekereza rero ajya muri consultation kwa muganga guca mureko, ubwo twageze Kigali twavuye mu cyaro. Ariko duspose niba uyu mwana yari mu cyaro, ntekereza ntashidikanya ko mama we ajya kugura imyenda, kuko ntago bigeze bajya mureko. Ajya kugura imyenda, ntekereza ko yaguze iy'umuhungu agura n'iy'umukobwa, kandi we yari abizi neza ko atwite umwana umwe. Niki cyatumye ajya kugura imyenda akavanga, agashiramo iya gikobwa ariko agashiramo n'iya gihungu? Igisubizo kiravuga ngo yateganyaga ko natabyara umuhungu ashobora kubyara umukobwa. Hanyuma hano i Kigali ho byaroroshye ujya mureko, ariko hari n'abatajyayo. Noneho kandi bakamubwira bati utwite umukobwa, bikarangira agiye kugura imyenda y'umukobwa. Cyangwa se bati utwite umuhungu, njya mbona hari n'abagerageza gushaka n'amabara yabyo. Ariko hari ibanga rikomeye Imana yahishe muganga wari uri gukorera nyina uriya mwana, kumunyuza mureko nyine ngo arebe igitsina nyina twite. Ntago muganga yigeze amenya ko ruriya ruhinja ruri mu nda ya nyina rubana n'ubumuga bwo kutabona. Hari indwara umuntu yandura yavutse, hari n'izo yandurira mu nda ya nyina. Iriya ndwara rero, buriya bumuga bwo kutabona, ntago uriya mwana yabwanduye ageze hanze, ahubwo Bibiliya iravuze ngo yavutse ari impumyi, yavutse abana n'ubumuga bwo kutabona. Aha twumvikana. Hanyuma ntekereza uyu mubyeyi ajya kugura imyenda y'umwana, ntabwo yagiye kugura imyenda y'utabona. We yaguze imyenda, igihe kiragera igise kiramufata, ajya kwa muganga nk'abandi, aterura ivarizi, umwana aravuka. Murabizi ko nta mwana uvuka ureba, hari uruhinja ruvuka rukanuye. Nyina ategereza ko uruhinja ruzakanura, araheba, rufatiraho express. Ariko finally, niba mwakurikiye uko nasomye, Bibiliya yavuze ngo uyu mwana amaze kuba mukuru, urumva igihe kiragera arasoreka arenga ubugimbi, kugera ku rwego noneho abaye ikibazo muri famiye. Uyu mubyeyi yahuye n'igikomere gikomeye, imfura Edayeri. Kandi nahitaba imfura, buriya ubumuga bwo kutabona ni ubumuga bukomeye. Hanyuma hakurikiyeho iki? Abaye ikibazo, wenda duspose kwa nyirabukwe. Buriya abagabo igitsina gabo ntabwo dukunda kwihanganira cyane ibibazo byavuye, sinzi ikinyarwanda ndi bukoreshe kugira ngo ntagire uwo nkomeretsa. Wenda kankoreshe iyi rangaje, akabyara igitsina kimwe, cyane nk'iyabyara abakobwa cyane, umugabo avuza induru. Noneho uyu mugabo akibagirwa ko ari we uzitera ziriya nda. Urumva iyo yatatse umugore yarura ibyo umugabo yahashye. Mu kinyarwanda ubwo muraza kubyumva. Umugore wese
ateka ibyo umugabo yahashye kandi akarura ibyo umugabo yahashye. Uretse wenda ubu byahindutse, cyakubona ukabona umugore arabyaye, ukabona umwana hajemo andi makurere utamenya, isi yamaze gufata indi ntera. Ariko 80% umugore wese watetse ateka ibyo umugabo yahashye kandi akarura ibyo umugabo yahashye. Uretse ubu numva ngo ni ihame ry'uburinganire, niba ari ubwuzuzanye, niba ari ibiki, ubona ko hari n'abagore batunze ingo kandi bafite n'abagabo. Ariko hari ukuntu umugore ajya guhaha akaza amuzanye, umugabo nawe akagira ngo nuwe. Icyo nzi cyo nuko nzi ko nta mugabo wajya guhaha umwana hanze. Ubwo ni gute? Nta mugabo utwita, ngo nta mugabo wajya gufata intanga hanze ngo aze ayitere umugore. Wenda nkoresha icyo kinyarwanda, ariko umugore we yagenda hanze agahaha umwana akamuzana. Umugabo yaca umugore inyuma akajya kubyara hanze, ariko ntiyajya kuzana umwana hanze ngo amwizanemo hanyuma amutere umugore w'uwo mwana azitwa umwana wabo. Rero n'iterambere ryabikemuye. Uyu mwana rero ngo abaye mukuru, abaye umusore, akajya ahora ikibazo mu bantu. Wenda se w'umwana ati iki ni igiki, ntawamenya. Sekuru byarasati ibi ni ibiki, wamujyanaga he umugore nk'uyu? Abagore babyara ibintu nk'ibi, ariko nyiri gutera inda ntashaka kwihindukira ngo yire. Urugamba rero rubaye urugamba, umuriro uratse, rumva ni igikomere kibayeho mu muryango. Ariko Uwiteka uzaho bizarangirira nubwo bigoye. Ubundi nta kintu na kimwe Imana yavuze itazakora, ntacyo. No, ikintu kitugora ni ugutegereza, ni ukwihanganira ibyo yavuganye natwe. Ariko bitinde bishire kera bizasohora. Apfa kuba ariyo yabikoze, yabivuze, yabitekereje, yabigambiriye. Aha ndashaka kuvuga iki? Imana yari izi igihe igikomere cyabariye ababyeyi kizarangirira. Imana yari izi abazavuga uko bangana. Uyu mwana baravuze baravuga, nyina baramuvuga, ise baramuvuga, kugera ku rwego n'abanyedini b'abafarisayo bamuhagurukira. Uyu mwana baramutoteje inshuti yanjye. Amahanga arahaguruka, bantu batega indege bajya kureba uwo muntu wavutse abana n'ubumuga bwo kutabona. Ariko uyu Yesu wanga agasuzuguro n'agasumburutso amenya ibyo uyu mwana ari gukorerwa. Igisubizo cy'uyu mwana cyari ahantu hane. Uhumve neza. Ahambere ahambere kwari uguhura na Yesu. Aha kabiri ni amacandwe yagombaga kuva mu kanwa k'umwana. Icya gatatu ni ugutoba icyondo. Icya kane ni Sorowamu, kujya kwiyuhagira mu kidendezi Sorowamu. Ushobora kuba utanyumvise neza. Uyu mwana yari akeneye ibintu bine. Icya mbere, guhura na Yesu. Ndakwinginze uyu mwaka utararangira uhure na Yesu. Nuhura na Yesu araza gutoba kondo. Niyamara gutoba kondo hari uruzerero ruri buve ku buzima bwawe. Ariko ataratoba kondo
bazakwiyoberanyaho mpaka. Mu yandi magambo, reka bakubeshye ubana n'ubumuga bwo kutabona, reka bakugenza uko bashaka ni uko utabona, reka bavuga amagambo bumva bashaka uri mu gihe cy'uko utabona, reka ukumurura ibintu byose urunda ku buzima bwawe ngo wabonye inshuti ni uko utabona. Ariko Uwiteka namara gutoba kondo akagatobesha amacandwe ye akagukoza ku maso, ugafata umuhanda ujya i Sorowamu ukajya kwiyuhagira muri kiriya kidendezi, ndakumenyesha ko nta muntu uzongera kugutongera ibyo yishakiye cyangwa ngo akwaturireho ibyo yishakiye cyangwa ngo agukorere ibyo yiboneye. No. Naje gusanga igituma umucuraguzi agira ububasha ku rugo rwawe ni iki? Ni uko utabona. Igituma rimwe na rimwe uhorana ibihe byo kwiganyira ni ikibazo cyo kutabona. Nibyo koko hari abo duhura ngo twese twavukiye 9 ye, ariko si mu mudugudu umwe, si no muri karitsiye imwe, si no mu karere kamwe. Oya, biratandukanye. Kandi namenye neza ko hari nubwo ayo mezi 9 ajya arenga. Hari abavuka munsi yayo, hari n'abavuka hejuru y'amezi 9. Icyo nge nemera, ntinya umugambi w'Imana kuruta icyo uzumbwira ngo Imana yavuganye nawe. Hano mu nyumve neza, nasanze amasezerano abantu barayatoba rwose, barayagutobera, amasezerano akaba yafeyiringa akarangira uri kuyareba. Sinjya nyubakaho. Icya kabiri, sinjya nubaka ku cy'Imana yavuganye nanjye. Oya, ntago mbyubakaho cyane, ahubwo njyewe nubaka ku mugambi Imana ifite, kuko icyo yamvuzeho abantu bangirira nabi kidasohoye. Sinzi niba munyumvise. Isezerano rishobora kudasohora kubera ubugome bw'abantu, ari naho ijambo ry'Imana rivuga ngo kugira ngo uhombe naguhombya. Ariko hari ikintu kitajya gifeyiringa. Haleluya. Hari ikintu kidashobora gufeyiringa. Ushobora gutema umuntu ufite isezerano agapfa, ushobora kuroga umuntu Imana yavuzeho agapfa, ariko isomo udashobora gutsinda. Haleluya. Nukwica umuntu uri mu mugambi w'Imana. Ibi byo ntibikunda naho wateka ibuye rigasha. Haleluya. Umugambi w'Imana uguherekeza muri materinite, bagakora sezariyene, bagaterateranya buri kimwe, amapiyesi amwe hariya, hari abo bakuramo amara bakayateruramo bakayoza, bakongera bakayasubizamo, ndetse n'imyishima, mugahura ari umuntu muzima. Impamvu nta yindi, ni umugambi Imana ibifite kuri uyu muntu. Amen. Nicyo gituma na bugingo n'ubu uzahagurukira uwasizwe, bizagushobokera, ariko ntibizaguhira kuburizamo umugambi w'Imana ku buzima bwe. Cyane iki cyo ntigikunda. Nabonye umuntu ufite isezerano ry'Imana, imodoka imutwara mu mapine agapfa. Turanabashingura benshi, bamwe mu bo twahanuriye cyangwa mu b'Imana yavuganye nabo duhari. Ariko umuntu uri mu mugambi w'Imana, imodoka iramukubita akarenga amapine, bakamutoragura muri borodire, agahaguruka akihungura agakomeza. Imana igendera mu mugambi n'intego y'ikigamije ku mwana w'umuntu, ariko Uwiteka ntajya aryama ku masezerano cyane kuruta umugambi. Impamvu ni iyi Mana yanga guseba. Ejo bundi hari aho nasimbukiye gatoya, irambwira ngo
iyo aza kuba ari amasezerano gusa utunze Theogene uba warapfuye. Nsanga amasezerano nayo kudukomeza umutima. Imana ishimwe. Nsanga amasezerano n'icyo Imana ivugana natwe nibyo kutwongera imbaraga ngo tudahahamuka tugata umurimo w'Imana cyangwa tukava mu byizero. Nasanze amasezerano ari ikinya, nasanze amasezerano ari tobari, nasanze amasezerano yongera umuntu ibyiringiro, nasanze amasezerano hari ikintu kiduha imbaraga ngo tutava mu mwuka. Ariko abanyamasezerano bajya bapfa. Abanyamasezerano barapfa. Ariko iyo isezerano rifite nyina, riri konka nyina witwa umugambi, nta kintu ba. Imana ishimwe. Bagutuma ihembe umugambi ugahagarara hari, bagutuma ibitegano umugambi ukabitegura. Deni mu yandi magambo, urumva uyu muntu wavutse ari impumyi kugeza ubwo abafarisayo bamuhata ibibazo. Inteko y'abaturage kuwa kabiri iraterana nshuti yanjye, bamuhata ibibazo. Sobanura, tubwire, wahumye, warahumye, twe tukuzura impumyi. Ariko ntibababajwe, ntago bashimishijwe nuko yahumutse, ahubwo babajwe n'uburyo yahumutse. Tubwire, byakugendekeye bite? Ariko nawe ngo arababwira ngo Yesu Kristo niwe watobye akondo hakoresheje tekinike y'amacandwe, ngo akansiga ku maso, arambwira ngo ningende isorowa. Ubundi hari abantu bibwira ko bareba. Abantu benshi ubundi 99% barareba. Iyo barebye ubona bareba, niyo bahanura ubona bareba, niyo babwiriza ubona bareba. Ariko wajya mu mwuka ukabona bakeneye kugisoro wawe. Ikizakwereka ko bareba, amaso yabo areba ibyaha by'abandi. Ariko iyo bagiye isorowamu bamenya ko ari abanyabyaha bagaca bugufi. Aha niho uzabatinya. Tubonye abantu benshi baza bavuga ngo iravuze, abandi bakatubwira ngo beretswe, abandi bakatubwira ngo babonye, abandi bakaza batubwira ngo irabatumye. Nibyo, nje simbagisha impaka uwabene aha ndera. Ariko yuri mu mubiri ubona bareba, nibyo bavuga ukumva birumvikana. Ariko wajya mu mwuka ukabona bakeneye kugifite za ndangagaciro za gikristo. Rero dayimoni yakomeje guteza umwuka w'ubwibone mu mpano z'abahanuzi, abahisha Sorowamu. Sorowamu niho umuhanuzi yaturira, Sorowamu niho umukozi w'Imana yihanira, akavuga ngo mbese ibindi kubwira abandi aho jewe ntago byaba bindeba. Ariko abafarisayo bakomeza kubwira bati songa mbere, wowe turi kumwe, ntugire ikibazo, mavuta yawe turakwemera, wowe komereza aho ngaho. Ariko nshuti yanjye Yesu atobye akondo n'amacandwe agasiga ku maso. Mwabarokore mwakababwira ngo nimuze tujye isorowamu. Wamenye ibintu byihishe mu bantu uko bingana, ni ibintu bikomeye. Sorowamu harakenewe. Sorowamu urahagera ukamenya indimi uvuga aho wazikuye. Iyo uri Sorowamu umenya agaciro k'amavuta uhagazemo. Ariko uyu munsi urabwira mwene suti, ariko shuti yanjye wagiye Sorowamu akakubwira ati nge ndabona Theogene ari umusambanyi, ndabona ari inkozi y'ibibi, ndabona ntuza, ndabona deni. Ikizakwereka ko aba bantu bataye Sorowamu bazaza bavuga ibyaha by'abantu n'amakosa y'abantu, ariko ntuzigera wumva bavuze bati icyakora natwe twaba twarateshutse Imana itweze. Reka da, barera. Iteka ryose bumva bera, iteka ryose bumva bakiranuka, iteka ryose. Uzatinye umuntu wese uvuye Sorowamu. Biramugora kubeshyera Imana. Umuntu waraye Sorowamu
nshuti yanjye nkubwiza ukuri, kugira ngo azafungure umukandara, amanure lisani, amanure ipantaro, agere ku rwego rwo gusambana, nshuti yanjye ni ibintu bitamworohera we. Mureke abantu bakora ibyaha babigotomere nk'abanywa amazi, nuko ikidendezi Sorowamu inzira zijyayo zamaze gusiba. Zasibishijwe n'iki? Zasibishijwe n'aya mavuta muri gukura muri Uganda. Sorowamu yasibishijwe n'iki? Ni izi mbaraga muri kujya kugura muri Nigeria, muturagura abantu hasi. Ntimugikeneye ko izina ry'Imana ya Isaka na Yakobo ryamamara, ahubwo murakeneye ngo tubavuge ibigwi. Ejo bundi hari ikiganiro nabonye ahantu ntari buvuge ku muntu ntavuze. Munarangije ni umuhanzi uzwi mu bahanzikazi ba gospel. Ndumva yarigeze gukorera indirimbo ahantu mu muceri yo mu majyepfo, ubwo mvuze gutyo. Mubona ahantu hamwe muri aya madini, hari hano mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Kinyinya, mu kagari ka Kagugu, torero rikomeye rihari. Ngiye kubona mbona ngo mushumba, ngo aposo, ngo nahuye nawe ndaruhuka. Ndavuga ntireka ibi bintu mbanze mbyumve neza. Ngo aposo, ngo nahuye nawe ngo ndaruhuka. Bisobanura ngo uyu mwaposo niwe wamuruhuye. Ntabwo ari Yesu wo kwa aposo, ahubwo aposo niwe waruhuye uyu muhanzikazi. Ngo nahageze ndushye. Noneho abavuga butumwa benshi cyangwa abakozi b'Imana benshi ADEPR yahuguye ntibumve, 80% niyo bari. Ariko shareka mbabwire, inzara iragatsindwa n'Uwiteka, umuruhura agakubitwa n'inkuba. Dore aho nicaye aha, niba hari urugamba nabonye rugoye kurwana, gukorera Imana ukennye, gusenga ushonje, ya papa. Mbega. Hari umugabo twasenganaga muri 2006 Igikondo, ahantu mu Gihubira, ngire ngo ubwo ni mu Gashyekero. Agiye kubona mbona nawe ariyo. Nibaza igihe yagereyeyo birancanga, ariko ntimubarenganye. Abakozi b'Imana bafite ihungabana ryo gutinda mu butayu. Agatike, umwe ngira ngo baherutse kumuha imodoka. Noneho bamaze kumuha imodoka, ngire ngo iyo modoka baranayiserebuye cyane, ibintu birakomera. Ngiye kubona ngo shoferi untwara nahaguruke. Uriya mushoferi ubu musebeje, ubu mutesheje agaciro. Yego ni akazi wamuhaye, ariko nta mpamvu yo kumwanika mu materaniro y'abantu. Shima Imana ko yaguhaye imodoka. Noneho ngiye kubona mbona abapasitoro bamwe n'abavuga butumwa bakondokeyeyo. Ntabwo uriya mwapotere yera imodoka, ntabwo agira igiti asoromaho imodoka. Uriya muvuga butumwa wayihawe, birashoboka ko uriya mwapotere ari we wari uyifite ngo ayimuhe kubw'isezerano ry'Imana. Ariko kandi niba muzi n'ubwenge, muri iyi minsi Satani yahimbye amayeri. Ubu yafashe ubutunzi agaterera mu nzira abakristo bari kunyuramo, abagenzaho kugira ngo bakomeze urugi. Nuko nguko muri gupfa mwarangiza rero mukabeshya ngo babatambye. Oya, hari ibintu Imana ibona bigiye kurenga umurongo,
ikagira ibintu igabanya mu bindi kugira ngo bidakomeza gutuga ikamba. Noneho ngiye kubona mbona ngo mushumba, ngo aposo, ngo naje ndushye, ngo ntagira agaciro, ngo noneho ngo ngeze hano mba ntega amatwi ngo nararuhutse, ngo nahuye nawe ndaruhuka, ngo ubiyo ntakubona, ngo nari mfuye rubi. Ikibazo ntabwo ari ibingibi muri kubona. Hari imbaraga abantu bacishije inshuti zanjye bibitseho zitagaragara, kuko ugiye Sorowamu mu kidendezi ukiyuhagira, ahantu ugiye gusengera wahabona ukamenya imbaraga ziri kuhakorera. Ariko uyu munsi reka da, kuko uri bujyeyo bakagukubitira 30 muri envelope, ukaza ukishura inzu ya 15 ubamo y'amezi 2, ntumbazi yariyo, ubwo n'urugero mfatiyeho, ugakurayo umufuka w'umuceri. Ntabwo wajya Sorowamu kubaza Imana ibiri muri riratorero, reka ntabwo bikunda. Then abantu bamaze gukwepa, abantu barakwepa Sorowamu, ko Sorowamu barerekwa, Sorowamu bararondora, Sorowamu barakubwira ngo wagiye mu bapfumu, Sorowamu barakubwira ngo zana iyo mpigi ukenyereyeho, Sorowamu barakubwira ngo zana ako gati, Sorowamu barakubwira ngo uriya muntu uramwanga ihane, Sorowamu barakubwira ngo warasambanye ihane, Sorowamu barakubwira ngo waciye umugore inyuma cyangwa umugabo inyuma ihane. Ariko abantu bari gukwepa Sorowamu, barashaka kunyura ku marembo y'abafarisayo gusa, mu nsengero z'abafarisayo, aho bari bukura y'inzu, aho bari bukura umuceri, aho bari bukura y'ibirayi. Ntibashaka kujya Sorowamu kwiyuhagira kugira ngo amaso yabo adahumuka, ibibi byabo bikamenyekana. Ahubwo uvuye Sorowamu yaza yavuga ati yemwe mwihane, bagahita bakwerekeza umututu w'umunwa, bakagushakira ibirego nk'igihumbi, bakakubaza bati ko ari twe bakuru, ko ari twe bashumba b'itorero, ko ari twe twafonze umurimo, ko ari twe twabatijwe mbere, ko ari twebwe twakijijwe mbere yawe. Wakana we ujejo, wagahungu we witakuma, uvuye he, uhumutse ute? Tubwire ninde waguhumuye. Ariko ngo uyu mwana arahagarara ku maguru ye yombi, aravuga ngo Kristo umwana w'intama w'Imana, nje twahuye tumaze guhura, atoba konda kavangishije amacandwe, asiga ku maso, nanjye ndamwemerera ngisorowamu kwiyuhagira. Niyo mpamvu nahumutse. Abafarisayo barongera bamusubirishamo, ntibabyemera. Biragoye kuba uri umuhanuzi muzima, biragoye kuba uri umuhanuzi w'Imana ukagira igikundiro, ni ibintu bigoye. Biragoye kuba uri umukozi w'Imana ijuru ryemera ukagira igikundiro, ni ibintu bigoye. Kubera iyihe mpamvu? Imbaraga turi gukoreramo n'iz'abafarisayo bari gukoreramo birahanganye, ntago byahuza, ntago bikunda, ntibijya bishoboka. Hari ikintu kigoye kandi kibabaje. Hari ibintu mba ndebera kuri iyi mihanda nkavuga ngo ari Uwiteka, none se mbabaze, umuntu uvuye Sorowamu kwiyuhagira, ninde wava Sorowamu agatinyuka akaza kuri izi mbuga nkoranyambaga ngo Imana iravuze kandi nta kintu ivuze? Umuntu wese utagisorowamu kubesera Imana biroroha. Umuntu wese utagisorowamu, niba umuntu atinyuka kubesera Imana, ese wowe kukubeshya urabona byamufata iminota ingahe, byamutwara igihe kingana iki? Imana y'amahoro idusange kandi itugirire neza. Mumbwire umuntu uvuye Sorowamu watinyuka kuvuga ngo Imana iramutumye itamutumye, nuwa hehe? Ntawubaho. Ariko yari ibyondo gusa, araza akakubwira ati jeti wa iranuza vuze tirizo, irambwiye ngo noneho nta nubwo ikubwiye ngo abantu baze bihane, wabije kukubwira ko nibishaka Theogene imwishe amezi 5 azaba apfuye.
noneho kubera ihahamuka n'ihungabana uti arahita ncanaho umuriro. Oya, mvuye i Sorowamu. Kandi abavuye i Sorowamu bagira ibintu bibaranga. Sorowamu ntibaterana amagambo, Sorowamu nta mwanya bafite wo kujya gucisha, Sorowamu nta gihe bafite cyo kwisobanura, Sorowamu nta mwanya wo kuza kubwejagura babona. I Sorowamu hari kondisiyo. Abantu mwese mwavuye i Sorowamu, nimwe muri gutabwa hanze kuko ntiwashobora gusambana, nimwe mufite umwera kuko ntiwashobora gusambanira amavuta y'icyatanu, kuko i Sorowamu kondisiyo baguhaye. Iyo uvuye i Sorowamu umutima w'igikenya bawugukuramo bakagushiramo umutima muzima. Iyo uvuye i Sorowamu iyo wari ubugome urabubasigira kuko ubutaye mu kidendezi cyitwa Sorowamu bakaguha imbabazi. Nta muntu rero uvuye i Sorowamu ubuzima bworoheye, buragoye. Abana be nibo barya nabi, intoryi z'imituku zatukuriye mu isoko. Umuntu uvuye i Sorowamu arihangana akarya mitiyu y'ibishyimbo n'amaminwa yabyo. Umuntu uvuye i Sorowamu arihangana bakamuta hanze. Ariko umuntu ufite akondo ku maso gusa ntabwo ubwo buzima yabushobora. Aravuga ati bakubeshye, ntabura uwo yinjiza, iyo nzu bakaba barayishyuye. Ntabwo mvuze ko abantu bose baca muri iyo nzira, ariko abantu muzi kureba neza, mushishoze neza murabibona. Ubundi Sorowamu haba abantu bafite indangagaciro na kirazira, bemera gutukwa bazira izina ry'Imana, bemera gusa nabi ariko iryo zina bakarirengera. Ariko umuntu wese ukwepa i Sorowamu, ndakubwiza ukuri, ejo bundi abantu bashatse gukwepa bandika inzandiko bati ADEPR natwe mugomba kutubohora tugasa n'andi mahanga. Kuko nyine batinze i Sorowamu, kuko Sorowamu biragoye guhita uhabonera umugabo uko ushaka. Ariko iyo uvuye Sorowamu umugabo uramwiha, kubitamo mini ukinjira mu migina ukabyina kiriwanzenze, biba byoroshye. Nuko nyine ukamanura ukubitaha ibindi werekeza ahangaha mukagonganira kuri Facebook cyangwa n'ahandi, nuko mukaba mwagiye. Abatajya i Sorowamu rero ibyanyu byarakemutse, ni ugusimbukira Nigeria mukazana amavuta muhuha abantu bikubita hasi, abandi bamoka nk'imbwa. Njya mbona ngo niba ari kwa Papa Kingi ndakuvuze nta kintu uri buntware, ni ibintu biba public. Ngo reka nganire na dayimoni. Udafite communication n'abadayimoni ntabwo waba udafite communication n'abadayimoni ngo uvugane nabo, ntabwo bikunda. Ntabwo waba udafite communication n'abazimu ngo bahamagare bakwitabe, ntabwo bikunda. Ariko iyo muri Nigeria baguhaye izo mbaraga, urahamagara imizimu yabo iri muri abo bantu irakwitaba rwose, irakwitaba. Ariko abantu batinze i Sorowamu, uyu munsi kumubwira ngo musambane ni ibintu byagutwara igihe, kumufata uko wishakiye byaguhenda, kumugusha uko ubishaka ni ibintu byagufata igihe. Ndakubwiza ukuri ko abantu batinze i Sorowamu, inkweto zabasaziyeho, udutenge ngabo mu butayu, agatambaro karamuriye. Rero Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo ngana ku musozo uhure na Yesu muri iki gitondo, cyangwa se muri iki gicamunsi, cyangwa se muri iri joro, igutobera kondo, hanyuma wemere ujye i Sorowamu. Bibiliya itubwiye ibintu byinshi, ariko kugera ku rwego uyu mwana yahuye n'urugamba, bahamagara iwabo, mutubwire ese ni uwanyu, ese si uwanyu, ese ibaze yazize iki, byagenze bite, ni ibyaha. Ariko Yesu ngo arasubiza ngo hoya, uyu mwana si ibyaha by'iwabo, si n'icyaha cye bwite, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we.
bati mutubwire cyagenze bite kugira ngo ace muri ibi, waguhumuye ninde, wahumutse ute, byakugendekeye bite kugira ngo uhumuke. Arababwira ngo icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi ariko uyu munsi nkaba ndeba. Hari ibintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe ku buryo utazongera kwibwira abantu. Ubundi hari ibintu Yesu akwiriye gukorera abantu bamwemera ku buryo utemerewe kongera kwisobanura. Yesu naguha inzu yawe, ntabwo uzongera gusobanura impamvu uhora uzererana akarago. Yesu nakwishurira amadeni, ntabwo uzongera gusobanura impamvu uhora uhamagara bene wanyu. Yesu nagusobanura nakora ikintu kimwe, natanga minerivari ifatika, ntabwo uzongera guhora witaba ababyeyi. Rero ibyo uri kunyuramo biri kukwereka intambara uzarwana uko ingana, kandi wifata ibigeragezo utahamagaye ngo ubijugunye. Oya, wifata ibigeragezo utagizemo uruhare ngo ubijugunye, bigumane, ahubwo wicare ugisorowamu kugira ngo umenye icyabizanye. Iyo umaze kurobanura intambara wagizemo uruhare, iyo ngiyo ni wowe uyirwana wenyine. Ariko izo utagizemo uruhare uratuza ukamenya icyazizanye. Imana nijya kuguhemba izaguhemba ibingana n'ibyo wanyuzemo. Komera. Umuntu ugusize akakureka ni uwaguharaye, ariko uwagukunze muragumana. Inshuti y'umumaro uyimenya iyo iwawe nta muceri uhari, nta kawunga ihari, nta birayi, nta firiti, nta gitoki gihari. Ubundi nubona umuntu agusuye kuko uvuye ku rwego rwo kunywa mu karu ukaba ugeze kuri nido, ukabona nibwo abashyitsi barimwo baza, uzitonde cyane. Ntuzakora ikosa rero ryo kwibagirwa umwe mwabanye ku rwego rwa mukaru, ku mpirike z'ibijumba n'amateke, kuri dodo zonyine. Inshuti n'iriya mwabanye ugeze ku rwego rwo kunywa mukaru, ugeze muri feruje byatse umutuku, ikagufata akaboko, igeze hahandi gukomeza imbere bikanga, gusubira inyuma bikakunanira, ariko ikanga ikanambana nawe. Ngiyo inshuti. Ariko abangaba uri kubona kubera ko wazutse, kubera ko kubera ko uri bujye gusenga akaba ari wowe umudeplasa, kubera ko mu gitondo nujya mu kazi, ubu turi muri weekend, uyu munsi ni kwa gatandatu nyine, ari buguhamagara ati nyabuna ntimunsige, niyo yakumva bakuvuga nawe aramenye, aravuga ati muramenye mutambuza ari ifuti. Imana yo mu ijuru igutabare wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana ku Iriba ry'Abera TV. Nkunda kubabwira ngo nta ngegera igira intambara, nta muntu uciriritse ugira urugamba. Hoya, umuntu wese uzakomera ni ihame, aca mu bintu bikomeye, yaba ari ibyo yagizemo uruhare, yaba n'ibyo atagizemo uruhare, ni ihame ko abicamo. Hanyuma ngana ku musozo, Bibiliya yavuze ngo nuko bahamagara n'ababyeyi bababwira bati se mutubwire di, uyu mwana koko ni uwanyu? Bati ni uwacu. None mutubwire yahumutse ate? Ababyeyi bababwira ngo murabona ko ari umuntu mukuru, namwe ni mumwibarize. Isabato yari iteje iki? Akajagari, yari iteje ikibazo. Ndagira ngo rero tuganire nsoze. Waba wari umuhanuzi pe, njyewe simbabeshye,
namaze guhishurirwa iki kintu. Abantu benshi bari mu ndimi zitarimwo Yesu. Abantu benshi baravuga indimi ukumva arazitondeka, ukumva rwose uyu muntu yigeze kuba umuhanuzi, ahubwo yaraguye. Noneho ubuzima bwamukubita akavuga ati kujya kuri social media nta wishyura, reka njyeyo. Noneho ikizabababwira ikizababwira baza bavuga abantu, bazaza bavuga abandi. Sinzi impamvu ntago mbizi, ntago nzi kiri kubibatera. Noneho kumva umuntu ngo jyewe ngo sinje guhaha, ngo ntabwo ari inzara inzanye kuri izi mbuga. Ikikwereka ikintu kizanyereka ko atari inzara ibazanye, nuza ukabwiriza ukavuga ijambo ry'Imana ukarisobanura ugasengera abantu ugataha, nzamenya ko atari inzara ikuzanye. Ariko nibuza wataka umuntu runaka, izina ry'umuntu ukaritondagira kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, umusiga icyangiro, umusiga amazirantoki, umwangisha abantu, umwangisha rubanda, ni ikimenyetso cy'uko uri umugome. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, watewe n'umwuka w'ishyari. Icyo ni icya kabiri. Cya gatatu, nta mbabazi zikikubamo. Icya kane, uri impumyi rwose. Cya gatanu, nta nubwo uheruka Isarafati nako Isorowamu. Ubundi abakozi b'Imana mu gihe cyacu kitari ubu ngubu, twarifataga turi nk'abahanuzi 20 cyangwa 15, tukicara tukinegura, icyo bita kwinenga, tugahugurana. Mu gihe itorero ryabaga ritaduhamagaye, cyane ko ubu bitakibaho ngo amahugurwa y'abahanuzi, reka ibyo byararangiye. Turi muri viziyo viti, ntabwo ari veni, ni viti, umuvuduko viziyo, niho tugeze. Iyo rero mbabwiye ngo abantu bahangayikishijwe n'amaturo kuruta gukiza abantu ibyaha, mukagira ngo ndababeshya. Twarangiza niba duhurira Kanyarira, niba ari Samatare, niba ari Jangwani, niba ari Kizabonwa, tukicara, twarangiza buri wese wagiranye ikibazo na mugenzi we tukatura, twamara kwatura tukuzura umwuka wera, ukamanuka wumva wuzuye. None ubu ni ukwasi bibonobono, ni imiriro y'ibishara, ni ugusebanya, ni ukwatakana, ni uguhagurukiranya. Ubundi ntureba ubu kugira ngo nakire umuntu hano ku Iriba ry'Abera TV, ukumva nimubona hari umuntu nakiriye hano ku Iriba ry'Abera, mbaho urugero, ukabona ari kuri cano Iriba ry'Abera TV, akaza kataka umuntu, agatangira ijambo rya mbere akarinda soza yataka umuntu, ntimuzigere mureba niri na rimwe uwatatse undi. No, Theogene nibishaka ninjye uhanganye n'uriya muntu bavugiye ku Iriba ry'Abera. Ariko ibi kugira ngo ubivumbure ubimenye, bigusaba kujya Sorowamu ukiyuhagira. Nubona umuntu agiye kuri cano runaka, ati nibishaka ni umusambanyi, nibishaka ni umugome, nibishaka nta mpuwagira, nibishaka agatondeka, ikibazo ntabwo ari uriya muntu uri kumvuga. Uriya muntu uri kumvuga mwimureba cyane, ikibazo ni uwamuzanye. Kuko ubu ntaguhaye kamera, ntakwakiriye hano ku Iriba ry'Abera TV, nta muntu wakubonaho. Ariko umuntu nakiriye akataka izina runaka, ni ukuvuga ngo ni njye wamuhaye ibyo agiye kuvuga. Hari ibyo avuze ku bushake bwe, ariko hari n'ibyo nanjye ndi bwongeremo. Umuterankunga rero mubi ni uwuhe? Ni njye wamwakiriye. Icya mbere, niba unyandikiye uti hari message numva nshaka gutanga ku Iriba ry'Abera TV, nkakubwira ngo ni karibu,
karibu rero ntabwo isobanura kamera, no. Karibu isobanura ko uza tukicarana nk'umukozi w'Imana uzi guseba uko biryana, uzi kuvugwa uko bibabaza, tukicara nkabanza nkumva message. Ese ni ijambo Imana iguhaye cyangwa ni umuntu runaka? Niba ari umuntu runaka rero birasaba ko nge nawe duhiga nimero, umusange yari ujye kumuha message ye. Ariko niba ari yo guharasinga umuntu hano kuri Iriba ry'Abera TV, ni ukuri nge sinaguha umwanya, kandi uko ni ukuri kundi mu mutima. Niba ushaka kubwiriza ijambo ry'Imana, nyandikira kuri 07 83 01 Ariko niba ari ugusebanya, jya kwa Ezekiyeli, jya kwa Pastor Claude, jya kwa nande izo mbuga zose, ariko hano ntago byakunda. Aho hose kuri izo nduru z'abande n'abandi. Hano Iriba ry'Abera TV ibintu byo gusebanya no, ntago byakunda, ntitwakwakira rwose. Ariko niba wumva ufite ubuhamya bw'aho Imana yagukuye, imirimo Uwiteka yakoze, ushaka gushima Imana, welcome. Niba ushaka kutubwira ijambo ry'Imana, ushaka kubwira abantu kwihana, guhumuriza abantu, ibyo nta kibazo, come, waratinze. Ariko niba uje ngo runaka yanteye inda, nta mpindezo, jya mu nkiko, icyo ni ikibazo cy'inkiko n'imiryango, ntabwo ari ku Iriba ry'Abera. Niba runaka mwaragiranye ikibazo, kugikemura bikabananira, ntabwo gikemukira ku Iriba ry'Abera, ahubwo mujya mu nkiko cyangwa kuri ziriya social media zindi ngenda mbona kuri iyi mihanda. Ariko Iriba ry'Abera TV ni ijambo ry'Imana, ni ubuhamya, ni uko tubayeho. Rero ndagira ngo bashimire Imana, ariko nisabire. Waba wibwira kubona nyamara arakondo gusa gahari n'amacandwe? Yesu yari afite imbaraga zitegeka iriya mpumyi ngo none aha ndagutegetse humuka, igahita ihumuka. Ariko Yesu abona kondo ashizeho, abona n'uducandwe yashizemo ntabwo bihagije, agerekaho kuyibwira ngo genda Isorowamu wiyuhagire. Mbese mu yandi magambo, genda wature, genda wihane, genda usabe imbabazi uwo wahemukiye, genda wiyunge n'umuryango, genda wature ibyaha byose, genda wiyeze, genda woge, nurangiza rwose uraba ubohotse. Mu yandi magambo, hariya Yesu yarakemuye ikibazo cy'ubuhumyi cyonyine, ariko bidakuyeho kiriya mpumyi yibajije ku bantu, yacumuzwe n'abayimye, abayibwiye amagambo mabi. Mu yandi magambo, mu buryo bw'umwuka, iriya mpumyi yari ifite ibindi byaha byagagiye muri yo. Yesu akuyeho ikibazo cy'ubuhumyi, ariko ntabwo Yesu yari akuyeho ikibazo cyo kwikinisha, ntabwo Yesu yari akuyeho ikibazo cy'amagambo, ntabwo Yesu yari akuyeho ikibazo cyo kwiganyira. Oya, yari amuhumuye gusa. Ariko ngo uyu muntu w'impumyi ageze Isorowamu mu kidendezi, ngo imaze kwihana, amaze kwakira bundi bushya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ngo arahumuka. Ibaze guhumuka bikagera ubwo bicanganyukisha abafarisayo, kubisobanura no kubyumva birabananira. Yesu agiye gukora agatendo rero, amuhumura ku isabato. Urihebye ko Yesu atinze? N'aka kanya yaza akagira ibyo akemura. Ufite intimba, umutima wawe wagiye kure, wacumujwe n'amasezerano, baragushebeje uragwa, barakuvuza uva mu byiringirwa. Oya, komera, haleluya. Nibyo koko ibyo byose byakubayeho bigusigira ibikomere. Nkunda kubwira abantu ngo intambara irambye igukuraho abantu
ibigeragezo utinzemo bituma abantu bagutakariza icyizere, kandi inshuti nyinshi ziraguhunga kuko ikigeragezo kirambye kibi cyawe wenyine, ntawe mukigabana, ntawe ugutwaza. Ejo bundi mu minsi ishize Simoni w'umunyakoreni yabonye Yesu amugirira imbabazi kuko bari basangiye imigati banararanye ku musozi. Abonye ukuntu Yesu ari kugenda azungazunga n'umusaraba amugirira imbabazi, ariko Simoni amaso ye ntabwo yari yakabonye Nyabihanga, amaso ya Simoni ntabwo yari yakabonye Gorogota. No, hari igihe umuntu agutwaza ariko atarareba Nyabihanga, hari igihe umugore akubera umugore ariko atarareba Gorogota. Umugabo akakubwira ati ndagukunda mu byiza no mu bibi, yewe Marigarita tuzabana karamata, Sofia we nindamuka nkwanze izabimpore ndetse bikabije. Kumbi arabikubwira kuko muri mu kibaya, ariko amaso ye iyo amaze kureba Gorogota, amaso ye yabonye Nyabihanga, izindi ngo zihamanitse, abagore bahakuriyemo amada, abana bahaguye bavuka, aravuga ati akira, akira, terura, akira. Yesu niwe wari nyiri umusaraba uwo munsi. Icyakora nanone turashimira abantu baduhaye 1000 bakadutwaza, turashimira batuguriye amayinite bakadutwaza, turashimira abatubwiye bati pore, abatwishuriye amazu mu gihe cyabo, abatubwiye bati nimuhumure, abamenye ko dushonje bakatugaburira, abaducumbikiye badusohoye mu nzu. Ariko icyo gihe ni ukuri abantu bagutwaje bubahwe. Umuntu waguhaye 1000 utahiriye inka ye, nta njerekani y'amazi watuyiwe, utakoropye saro ye, ujye umwubaha, yakubereye Simoni. Ba Simoni turabasuhuje aho muherereye hose mu mpande z'isi. Imana ibaduhera umugisha, abamenye ko turi mu ntambara mukatubwira muti mukomere, mwatubereye Simoni. Simoni wubahwe, nubwo atari wowe wari kugigorogota, nubwo atari wowe wari kuzamuka Nyabihanga, ariko watwaje Yesu. Reka nisabira abakristo babona abantu babahaye ntibabahe ibya mirenge, barangiza bakajya mu butayu kuzirika ngo barabasuzuguye. Umuntu naguha igitenge yambayeho, jya wihangana ucyambare, aba ari cyo gihe cyawe. Nusanga rero mu nkono byari bishizemo bikaba ngombwa ko bakokora isafuriya bakakuramira, uri mu gihe cyo kurya ibyashiririye kandi byasigaye. Jya ushima Imana. Ko jyewe ndibuka ko navaga Igikondo sejemu hajya kunywa supadipe kuri mo Kigali aho bita Katabaro, ari umuntu wanyitangiye. Imana imuha umugisha, ndashima Imana ko yaje kugira iherezo ryiza. Uyu munsi urubyaro rwe rwose rurubatse, ntawe udafite akazi muri uyu mujyi wa Kigali. Iyo ni imirimo nyina yakoze. Rero abantu mukomeje kwangisha abantu abandi, ndagira ngo mbamenyeshe ko igisuzuguriro muri kwirirwa munsiga kuri izi mbuga zanyu muzakikorera n'urubyaro rwanyu. Mwihangane, gira so yiturwa indi, kandi reka nkubwize ukuri, nushumuriza mwene so intambara, uzamenye ko izi ntambara nizidahitana uwo waziteje, zikabura aho zimuhera n'aho zimuturuka, zizahindukira zataka urubyaro wibyariye. Niyo mpamvu rero umuhanga aravuze ngo nyamutegera kazaza ejo, gira neza wigendere kuko ineza yawe uzayisanga imbere. Mwagerageje guhina ibiganza by'abantu ngo hatagira umenya. Yesu ni uzana abantu ku muntu, ni nawe ufata umwanzuro wo kubatwara. Uyu munsi naho nabura numpa n'igiceri cy'atanu, ndashimira umuntu wese ufite icyo yakoze ku buzima bwanjye mu gihe cye. Ntabwo rero ariko bihora, ntago abantu bera amafaranga yo guhora baduha, ahubwo natwe dukwiriye kwiga kwigira kuko abo bantu tutazabahorana. Uyu munsi uri hiti, uransebya bakabatisa wakomerezaho, ariko umunsi Uwiteka yakwituye ibyo ukorera mwene so, uzabiheke wenyine n'abagukomokaho.
cyane ko iherezo rya byose ari urupfu. Nshuti yanjye, abantu muri gusebya abandi mubarimo amadeni. Nusebya umuntu ujye umenya ngo umuntu uri gusebya umugiyemo ideni. Nutuka umuntu menya ngo iryo ni ideni. Igihe cyo kubyishyura nikigera, abazaguhagurukira ntuzigera umenya aho bavuye. Uwiteka rero abaho umugisha. Ndagira ngo wowe wari waraguye, waravuye mu murimo w'Imana, waravuye mu nshingano, waratakaje ibyiringiro, waranamutse, waba uri umuririmbyi wibwiraga kureba, ariko bikaba bigusabye gusubira i Sorowamu kwiyuhagira. Niba waririmba gusambana ni ikimenyetso kutaragera i Sorowamu. Niba wabwiriza guri inkozi y'ibibi ni ikimenyetso cy'uko utaragera i Sorowamu. Niba wazaga guhanura kuri izi kamera usebanya utukana uvuga ibishego wandagaza mwene so, ni ikimenyetso cy'uko wataye Sorowamu. Rero niba ugize icyifuzo cyo gusubira i Sorowamu kugira ngo Imana yongere kuzuza amavuta mashya, iyerekwa ryawe ryazimye rigaruke, impano zawe Imana yongere zikoreshe iguha amavuta y'igikundiro najyanye n'igihe turimo, ndakwinginze fata ibyangushye uze dusubire i Sorowamu. Birashoboka ko wakwiyuhagira ntiwongere gusambana. Birashoboka ko wakiyuhagira ntiwongere kwikinisha. Birashoboka ko wakiyuhagira ntiwongere kwiba. Iyo uvuye i Sorowamu, kwiba biragora, gusambana birarushya, ntago wazimura, ntiwaterana amagambo, ntabwo wata urugo, ntabwo wakora amabara, ntiwakwiba, ntiwakweskoroka. Iyo uvuye hehe? i Sorowamu. Nta muntu uvuye i Sorowamu ubeshyera Imana. Ariko iyo wakwepye Sorowamu wivugira ibyo ushaka, hari abo nabonye ntashaka kwitaho cyane, nabonye musekeje disi wagira ngo muri muri komedi. Pasiteri Mutesi nibishaka Theogene nibo nkuru muri social media, deni wagira ngo Mutesi ni Yohana, Theogene ni Luka. Kandi ikibatwereka ko mutigeze mugera i Sorowamu ni ibi bintu bibiri ngiye kuvuga narangiza ngasenga. Ni iki gituma uvuga umuntu kuva ku wa mbere ukageza ku wundi wa mbere acecetse nta jambo n'iri nimwe arakuvugaho, ugakomeza ukavuga? Izo mbaraga muzikura he? Duspose uvuze umuntu ku wa mbere, urongeye urahetuye ugarutse ku wundi wa mbere, ubwo mu yandi magambo ntiwigeze uruhuka, ntiyigeze gusubiza n'ijambo n'iri na rimwe. Tubwizanye ukuri, uba wumva umeze ute? Narumiwe. Mu bigaragara rero ni ikimenyetso cy'uko mutigeze mugera i Sorowamu. Cyakora mufite ibyondo ku maso, ariko Sorowamu si yanyu. Sorowamu ntabwo ari yanyu, sibyo? Ninde mushumba utuye i Sorowamu wasambanya abakristo be? Ninde mudiyakoni waroga kandi avuye i Sorowamu? Ninde muvuga butumwa uba mu mwuka w'Imana watinyuka kuza kuvuga Imana kuri kamera akaza azanya amazina y'abantu kandi avuye i Sorowamu? Sorowamu saba amagambo. Ariko umuntu wese aricara akabona y'inzu yabuze, Minirivare byanze, akavuga ati wapishaka ikibuga reka nanjye nkijyemo. Reka nisabira abantu mudukurikiye, by'umwihariko abakozi b'Imana, mujye mwihangana musome commentaire. Buriya niba udahinduwe na commentaire bakwandikiye uba ufite ikibazo gikomeye. Commentaire imwe, ebyiri, eshatu iyo uri umuhanga zirahagije, ariko kuva kuri commentaire ya mbere kumanuka ukagera ku ya nyuma bagutuka gusa ugakomeza. Hari uwaje ejo bundi ntashaka kuvuga, aranyataka, ngiye kubona mbona umugore we yateyemo, mbona nawe umugore we yaje, ndavuga nticyore
karabaye ngo Imana ngo ya icyo kinyamurenge wagikuye hehe kuri umunyacyangugu ngo Imana ngo yambwiye ngo nibishaka ngo akimara kumviza inkuru ngo ari buze kunshanaho umuriro ukomeye ngo ariko ngo Imana ngo yambwiye ngo ukuboko kwayo kwimbaraga kuri ku buzima bwanjye ni ukuri kw'Imana nasenda ndagucanaho umuriro ndumusazi mugenzi wawe nge mvuye Sorowamu amabwiriza bampaye dore amabwiriza Sorowamu bampaye bambwiye ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa ndetse na nijoro. Barangije barambwira ngo uwo nguwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi ngo ibibabi by'iki giti ntibyuma kandi cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Barangije barambwira ngo uyu muntu icyo azakora icyo ari cyo cyose kizamubera cyiza. Ayo niyo mabwiriza Sorowamu baduhaye. Ndagira ngo dusengane Imana. Data mu izina rya Yesu, abantu bakwepye ikidendezi cy'Sorowamu bijandika mu bivuta bya Nigeria n'imbaraga bari gucisha mu bandi bantu, abandi baza baje gusebanya, ariko nsengeye abantu bawe Mwami ngo basubire Sorowamu, ntibarebe uburebure bw'ikidendezi. Icy'ingenzi nuko bakiri ibibembe byabo kandi bakavamo bahumutse rwose. Ngaho bana natwe twambika imbaraga mu izina rya Yesu, amen. Telefone ni 07 888 0102. Hanyuma mbibwirire mbisabire rwose mumfashe kandi muraba mukoze, muraba mugize neza, Uwiteka bamera umugisha. Iki kintu ni mukinkorera, ntagire umuntu uzongera gucumuzwa nuko ntamusubije. Ndabasabye rwose ntihagire umuntu wongera gucumuzwa nuko ntamusubije. Mfite message zananiye gusubiza rwose pe. Iki ndacyemeye. Ikindi umuntu uzi ko namwese korotse nkamurira amafaranga, muhaye uburenganzira bwo kubyandika muri komanteri cyangwa nawe agatera kamera, muhaye uburenganzira. Theogene ntawe niba ntawe ndesikoroka. Iyo nza kuba umwesikoro igihe nari ntangiriye ku musaraba kugeza uyu munsi mba mfite imodoka ngendamo nk'abandi, ntago mba nkiri umupangayi. Yesu rero abaho umugisha. Icyo mbisabiye ni kimwe, muze ku iriba ry'abera dusenge, mukore subscribe, mwandike muri komanteri, mukore share, hanyuma ubundi dukizwe twigire mu ijuru. Yesu aduhana umugisha, amen.